nikaba imana yo gukorana ngo mu gihe cyo kurimba yijugunye ntago imana ikojeje isoni nikaba imana yo mu biryo igiba imana yo mu buzima bwawe bwose ujye wibuka uwiteka imana mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi taraza ubwo uzaba uriho mu buzima uvuga ngo sinejejwe n'ibi ndimo turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwe turabashuhuje mwebwe mukomeje gukurikirana ijambo ry'Imana aho muri kurikiranira muri mu Rwanda mu bihugu bitandukanye mu ntara zitandukanye aho muri mu bihugu by'abaturanyi aho muri Afrika no mu bihugu by'Uburayi turabashuhuje cyane abakunzi b'ijambo ry'Imana Imana ikomeze kubaho umugisha kandi ikomeze no kubishimira turebe mu mubwiriza ibice 12 murongo wa mbere haravuga ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe minsi mibi itaraza n'imyaka itaragera ubwo uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo nahangaha hano nge ndumva nababwira ngo mwirinde amasengesho y'amatakirangoyi amasengesho y'amatakirangoyi reka dusubiremo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe minsi mibi itaraza n'imyaka itaragera ubwo n'imyaka itaragera ubwo uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo mana nishimwe nge ndumva nakubwira ngo wibuke imana umuremyi wawe wirinde amasengesho y'amatakirangoyi wirinde gusenga amatakirangoyi wibuke imana umuremyi wawe ntabwo imana dukwiye kuyibuka reka mbabwire umubwiriza yari umunyabwenge yari umuhanga yavugagamo amagambo y'ubwenge kandi yavugaga amagambo y'ubuhanga iki gitabo cy'umubwiriza cyanditswe n'umwami Salomo ndagikunda cyane ngo ujye wibuka iminsi ujye wibuka uwiteka imana mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi taraza ubwo uzaba uriho mu buzima uvuga ngo sinejejwe n'ibi ndimo mureke mbabwire abantu benshi bakunda kwibuka imana ari uko bashonje ariko baba bahaze ntibongere kumenya kwiriho ujye wibuka imana ushonje wibuka imana nahaze birababaje kuzaba ishuti n'imana ari uko ibiryo byagushizeho ariko igihe warya gutara uri uzi ku imana ibaho biriya bintu bimeze nko kuvomera mu kiva imana nayizi imibare ntago arimwe muyirusha imibare kuba wakunda imana kuko uhuye n'akaga n'amakuba nyamara burya imana irabizi ko waje kuyishaka kubera ibintu nawe izajya kureba mu rusengero igi gufata nk'uwaje kureba ibintu ujya wibuka imana umuremyi wawe mu minsi yawe y'ubusore mu minsi uzabunejejwe nayo igihe uzaba uriho ubyishimiye kugira ngo nunabaho utabyishimiye utanabishaka nabwo uzabane n'imana mwirinde gusenga amasengesho yo gutaka amatakirangoyi niko bayita dufite abantu babaga muri Afrika babaga muri Afrika bagasenga amasengesho menshi mana ntituzakwibagirwa mana ntituzakureka nungirira neza nkabona visa mana nkabona ngeze muri iki gihugu wamara kuhagera mana wampaye ubwenegihugu kabura bubonye mana washobije mu ishuri nkiga imana ikabikora ukaburize mana wampaye akazi imana ikabira kagusinyiye mana mbabarira ngasinyeho kontra imana ikabira yiguhaye wambabariye muri kigihugu mana we ukahampera permis imana ikabira yiguhaye wahamba bariye wa mana ukankorera ubukwe imana mureke mbabwire mana nzajya ngira gutya nzakugirira gutya nubigenza gutya ugahiga ariko ubundi yo muri guhiga mamuzi ko muri guhiga imbere y'umwana w'umuntu muwa muri guhiga imbere y'Imana yandika ibyo mwahize ibintu byose imana ikabikora ikakuriza indege uturutse muri Afrika mu buryo bukomeye ikakugeza mu gihugu nkaho wagiye ikagutunga mu buzima bwari busharira ikagutungisha ibintu bikomeye ikagucira inzira aho zitari ikaguha batera nkunga ikaguha igikundiro ukabuhamaza imyaka n'imyaniko wamara guhaga uti wa reka nicecekere nje kukubwira ngo iyi si ahantu
ifite ubuturo hazima aho umuntu hose ari byago namakuba birahagera waribeshye cyane urishuka nta hantu warukwiye gutuza nta nahantu warukwiye kubaho udasenga ubuzima bwa rukwiye kubushimira mu Imana kuko ahuri ibyago birahagera kandi kubona akazi si uguhamba abazimu bose no kuba umukire si ugushyingura Satani ikiciro cyose urimo Satani araza Iyo uri muremure haze ibibazo bireshya nawe iyo uri munini haze ibibazo binini iyo uri muri etage bizi kunyura muri esanseri na isikariye birazamuka ibibazo na Satani n'abadayimoni nta miryango bitinjiramo ariko ngo ujye wibuka Imana mu busore bwawe iminsi mibi taraza igihe uzaba uri hutabyishimiye umuntu akabana n'Imana ari umukobwa akayuba akayiha agaciro yamara kuba umukobwa akayisaba ati Imana nyubakira urugo urugika rwubaka Imana mpa abahungu n'abakobwa Imana ikabamuha Imana bajyane ku ishuri umpe ibyo kurya no kunywa Imana ikamuha ibintu byose yamara kubona birangiye Imana uzongere kubona hari namwiriwe nguhaye byose ni hahandi hawe nushaka kugaruka uyisuhuze nushaka kugaruka uyisure nushaka kugaruka mugira nibihe kubera ko muri aho wabyariye abana ni kwisi ejo bundaraje yambare poketi nutangira kumubaza ngo batinze he ajya kubwira atari komeri nawe kabisa ari komeri urabona nge ndu umwana wo gucunga umunsi yakurebeye ku rutugu akakubwira ngo ntuzongere kumbyara uzagaruka kuyireba ujye wibuka Imana mu minsi y'ubusore bwawe imisi mibi taraza igihuzaba uvuga ngo sinejejwe nibi ndimo igihuzaba utanejejwe nuko bakugabanyije mu bakozi igihuzaba utanejejwe nuko bagusanzemo indwara idakira igihuzaba utanejejwe n'ibihombo bitunguranye igihuzaba utanejejwe nuko bakwirukanye mu kazi igihuzaba utanejejwe nuko wacitse amaguru huye n'impanuka igihuzaba utanejejwe nuko bagukatiye burundu kandi nta cyaha wakoze igihuzaba utanejejwe n'abakugeretseho dosiye y'ibyo utakoze igihuzaba utanejejwe n'abakobwa bawe babaye indaya igihuzaba nejejwe n'abahungu bawe banwuru mugi igihuza butanejejwe n'umugabo guca inyuma igihuza butanejejwe n'umugore guca inyuma ibuka Imana mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi taraza igihuza butanejejwe nabyo igihuza butanejejwe nuko muganga yakubwiye ngo indwara ntikira igihuza butanejejwe no kubona amafaranga igihuza butanejejwe nibintu byinshi no kugutereza icyamunara igihe uzaba utanejejwe n'ubuzima igihe uzaba utanejejwe n'abakobwa wabyaye igihe uzaba utanejejwe n'abana bawe bagutuka igihe uzaba utanejejwe n'abazaba baguhagurukiye ibuka Imana mu minsi yawe yo kubaho ntikaba Imana yo gukorana ngo mu gihe cyo kurimbuye ijugunye ntago Imana ikojeje isoni ntikaba Imana yo mu biryo igiba Imana yo mu buzima bwawe bwose Imana nishimwe. Ibuka Imana umuremyi wawe misi mibi taraza. Misi mibi giza. Misi mibi. Misi mibi giza uri umukobwa w'inzobe ukabona kugiza igikara. Wahagura n'ivuta ntiri gukoreho. Misi mibi giza no kurya mu gasinzira bikakunanira. Kandi wararyamaga kwizigura. Misi mibi giza. Abagukundaga bose bakaguhindukirira rimwe bakakureba yingwe abo wagaburiye bakagutuka abo wahaye akazi bakaguhinduka abo wavanya mu giturage ubazana mu mugi bakakureba yingwe abo wazanye burayi bakahagusuzugurira abateye imbere kubera wowe abo wigishije amashuri bagakira wa mugore washatse yambara bya bikubita ihuku watangiye kumugurira igitenge cyiza Wa mugabo wemeye yarabuze umwemera agatangira kuvuga ngo uruwahe misi mibigiza misi mibigiza ariko Imana irashaka ko twibuka Imana mu minsi y'ubusore mu minsi tuzaba nyine nge nuva nanakubwira ngo ujye wibuka Imana ugifite akazi nuba n'umushomeri muzakomezanya ujye wibuka Imana uri umukobwa nuba n'umugore mubane ujye wibuka Imana uri umukire abantu bose bakubaha Nuna cyane Imana muzagumana ujye wibuka Imana uri inzobe ukeye usa neza abantu bose bavuga ngo uri mwiza nuna bikivura ivunda Imana ntizakujugunya
ujye wibuka Imana ukiri ku ngoma nuna yivaho muzakomezanya ujye wibuka Imana uri mu mahoro nugera no mu makuba muzakomezanya ujye wibuka Imana mu minsi y'ubusore bwawe igihe iminsi mibi zabitaraza igihe uzabuvuga ngo ntago nejejwe n'ibi bintu sinejejwe nuko muganga yambwiye ngo ntago nzabyara sinejejwe nuko muganga ambwiye ngo iyo ndwara naho wajya kwivuriza he ntuzakira sinejejwe nuko mugabo ari kumwe ngo nabyaye abahungu gusa sinejejwe nuko mubiri wampindutse igihe uzabutakinejejwe n'ibyo uzabubona igihe uzabutakinejejwe n'abana wabyaye kandi warabasekeraga igihe uzabutakinejejwe n'umugore washatse ukunda wa mukoye igihe uzabutakinejejwe n'umugabo mwitana gasheri igihe uzabutakinejejwe n'umubiri wirirwa gusiga buri munsi igihe uzabutakinejejwe n'iminsi iri kuguhinduranyaho nk'imwe ya Yobu igihe uzabutakinejejwe n'amakuba n'ibyago igihe uzabutakinejejwe n'inkuru zimbitsi ziguhoraho icyo gihe uzabutakinejejwe nabyo nibwo umwami Imana azaza mu kabana tugiye gusenga iminsi mibi iminsi mibi igiza wirataga abana gasigara nta numwe afite iminsi mibi iza watangaga gasigara saba iminsi mibi iraza wakoreshaga gakoreshwa iminsi mibi iraza wayoboraga kayoborwa iminsi mibi iraza kakuvana ku ruhimbo kicara mu bakirisitu iminsi mibi igiza ukifuza gupfa iminsi mibi igiza ariko muze twiyunge n'Imana umunsi tuzaba tutakinejejwe n'ibyo tubona ariko tuzibanire n'Imana tuzabe turi kumwe n'Imana mana nziza y'imbaraga nyinshi zitarondoreka ndakubashye cyane kandi ndagushimye kubwa ijambo ryawe cyubahiro n'ikibi cyawe muri iki gitondo muri aya masaha ndaguhenda henze mana amagambo y'ubuhanga n'ubwenge bwakomeze kugwira muri twe ushyigikira umuntu wese uteze amatwi ijambo amenye ko iminsi mibi igiza nk'uko iminsi myiza igiza ku buzima bw'umuntu iminsi mibi yinjira idakomanze iminsi mibi nta muntu itinya iminsi mibi yinjira kuri buri wese ndakwinginze kugira ngo aba bantu bumvisire ijambo baguhindukirire bace bugufi kubw'iyi miburo kandi mu bishuti bakwigireho inshuti bakwigireho kuko uri umugwaneza woroheje mu mitima kandi bamenye kuri Imana ifite ubutware n'ubushobozi kandi bamenye kuri Imana itegeka iminsi n'ibihe bajye bakwibuka mu bihe byiza no mu bihe bibi bajye bakuzirikana mu minsi yabo yo kubaho mu gukomera kwabo no kugira icyubahiro bajye bamenya kuri Imana ikomeye urakoze ndagushimye kubwira ijambo ndagushimye kujya gukurikirana abantu waremye ndagushimye kuri ijambo rihindura benshi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen.